Amazina yanjye nitwa Jamwes. Reba nk'amasaha uvuze mu kazi. Saa 5 umukozi muzima kontra yawe uzikivuga? Ndabizi boss. Wasomye neza kontra yawe? Narayisomye boss. Umwana wa gatatu mu tuvukana tuvuka turi batatu. Wa mbere yapfuye azize impanuka, wa kabiri apfa azize uburwayi. Gusa bari bamurozi. Ibyo mbabwira byo byatumye mbundi ubu. Iyi ni inkuru yanjye. Ese uranyumva? Uyu mukobwa bamwita Mwiza. Ni umukobwa wo wishe mama. Nagerageje kenshi kumushaka, birangira mubonye. Gusa arangora pe. Nagerageje kumwaka urukundo, gusa yarananiye. Ikampani nyimazemo imyaka 2. Ntago gomba kuruhuka. Nashoje icyanzanye byanze bikunze. Ntago nzi. Iyi nkuru yanjye nayiganirije benshi. Bibakora ku mutima. Ntago turi gutinde ni kamwe ko. Ntago ni wo cyangwa byose nakonde nyine. Tubikora gutya. Ari nayo mpamvu nafashe umwanzuro wo kwishyira muri filime. Ubwo mama wanjye nakundaga cyane yapfaga, papa yambwiye abamwishe. Ariyo mpamvu numva ko ntagomba kuruhuka nkamuhoreye. Naramukundaga cyane. I love you mom. Mbayeho ku bwawe, na wundi muntu mbayeho ku bwe. Jaya makosi. Neza. Ya nanjye dawe biraba. Ya none se sha nari nabonye ya mafaranga nyine yabambuzi wa boss. Subiza ukuntu yari yambwiye ngo bizataye nzagaruke nawe. Ariko amafaranga ejo bundi nazi wawe masanga umukobwa ibintu yambere warakaza kuvuga amafaranga ndetse irahabara noneho arikuye hezwe abantu bose ribona. Ako none naromeje we nawe ugihinduka. Uri gihoro uvugira hejuru. Kuvugira hejuru ariko niyo tutarabimenye. Niba yanashobora kuzagira inama ko nagaruka bakira abantu. Joy nawe ko muzi kuri inshinzi yigendera rwasanga ari nayo bamwiyenje kabisa. Jana kuyenza ne ku muntu utaje mu rugo rwose kandi warizwe mu Rwanda cyangwa wese mugaba cyane. Zindebye wona nembwa jo. Ya abagabo mwese mwamura abagabo ariko ari gihe wese umugabo mu gihe cyane cyo kwegeye n'igihe kuba washatse umugore mu byemejwe n'amategeko. Aka byaratunga kuba ari umuntu dukorana namurana cyo kugira ngo umwasanga umugore akafuka kuriya. Jo nawe ntago gihinduka kabisa. Ubwo wasanga baranamukubise. Ko nabonye yaranyivumbuye nawe ni isasu nkawe ntago mwese muri kibe. Kubisa no kutuba n'ibintu bitandukanye. Kujya barabizi nyine wenda niyo mu kumusina. Nakubina rero bayo. Aho cyane cyane inama no kuza mu rugage abantu bose babaganye wanyu. Ya bagaye gano no menye impamvu jo nayo wansenyeye kabisa. Usenyera ne cyangwa usanga byanganye nawe. Yesu wamukubitiye iki? Uzamubazikira mu maso urabundi karamukubita namukubita ahubwo namuhaye akamukangura. Byagenda tekereza ko abantu baganye mu rugo rwanyu n'abazanye n'ikibaho ko agenda amenya kwakira. Jo mana yo mati kureka uri amwihorere niko yabaye nese ubundi we twamubona.
n'amakuru. Wari uzi ko amusisita tumubitse mu rugo se? Anita mwana. byaba ari byiza cyane kabisa. Yari yagenze neza. Cyane fresh uba umuntu w'umugabo. Yagenze neza kabisa. Yes. Hari deal nashaka ko dupanga ku ruhande. Ndona kanusi. Kuranzi ntabwo njya mujyana mu bintu bitinjiza. Ubona gatubuze. Njya mujyana mu bintu bitinjiza kabisa kugarantiye. Ni muri iyi minsi. Nibwo iyo diri hari. Ni wowe ugomba kumfasha. None cyo ndagufasha ngo diri neze ariko nyine iyo diri neze. Diri uki. Sha. Yerumva bavuga ngo hari ukuntu utera ibuye rimwe rikica inyoni ebyiri. Kuva umupango wanjye wa mbere wanze. Ngiye gukoresha umupango wa plan B. Yeje musinaga imipango yanjye yose igomba kuburizwa. Hagiye kwikundisha kuri Anita. Yanze bikunze nawe azashakisha ukuntu ankundisha kuri mwiza. Ikindi kandi urumva imipango yanjye zabiri kugenda ivamo. Cyane ko byanamfasha kubona amafaranga ya boss. Ngareba ko nasubira mu kazi. Umupango nuwo kabisa. Ese abandi ko muri abuza amahoro. Nana neza ngo ndaza kubujira amahoro. Kugenda ndabimenyereye ko bihora. Aho ndumva umutima rero ntaro hanza n'ibintu. Umwana se kandi ndabizi ariko Jamwes. Ntabwo kimurebye ntabwo. Umuntu kimwe. Utarinze kwivuza. Abantu bazi mwiza, bazi ko ari umwisilamu, bazi ko yambaye ibintu birebire, bazi ko yitonda, bazi ko ataha n'aha, bazi ko akunda ibintu. Kanza musubiza ariko. Sibyo? Rero utwo tuntu twose nkubwiye. Nanjye nibyo nzi kujya. Si cyane iby'ingenzi kuri. Nzi ngataha yakora ikintu n'ibyo. Naho ibintu byo kumenya Jamwes se ngombwa no kumenya. Nta nubwo we wanamenye umuntu ngo unapfa namumenye rwose. None se njye mu mutima we se nisi niba tugurana n'igihe kingana kuri amukorana muhorana ahantu hose ukabutamuzi. nkaba namuzi nzi ko yitwa Jamwes nyine utaha hataha ukunda biri yataha. Njye Jamwes nakubwiye ngo ibyo nzi kuri Jamwes ni iby'ingenzi nk'abantu tuba dukwiye kumenya ko. Jack. Yes. Ni wowe uko ataha. Ni wowe uzi ahantu arara. Nyine contact ze zose urazizi. Uwo muntu se? Jack. Shaka ko twiba Jamwes. Niba Boss wawe. boss wanjye. Ushaka ko twiba? Ni ibyo mvuze. Shaka ko twiba boss wawe Jamwes.